babwire ko wahuye na nyiri mbabazi, babwire ko wahuye na nyiri humure, ubabwire ko munsi yawe ariho buturoke ubarizwa. Haleluya. Imana y'amahoro ibaha umugisha, hano ukuboko kwayo kwiza kubane natwe. Tugiye kuganira ku izina ry'Uwiteka ryitwa Jehova Shalom, bivuga ko Uwiteka ari we mahoro yacu. Reka dusome mu Bacamanza igice cya 6 umurongo wa 24. Haravuze ngo Gideyoni ahera ko yubakira Uwiteka igicaniro aho ngaho, akita Yehova Shalom, kiracyari ku musozi Ofra wa Abiyezeri na bugingo n'ubu. Reka dusome no mu Befeso igice cya 2 umurongo wa 14. Haravuze ngo uwo ni we mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi ari bwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya. Yesu nashimwe. Tugiye kuganira ku izina ryitwa Yehova Shalom. Ubundi Yehova twabonye ko bivuga uhoraho. Uhoraho. Rero iyo tuvuze ngo Jehova Shalom, tuba tuvuze ngo Uwiteka ni amahoro yacu, noneho kuko ahoraho ni n'amahoro yacu ahoraho. Yesu ashimwe. Hano dusomye inkuru za Gideyoni ngo byari mu gihe Abisiraheli ngo bari baragomeye Uwiteka. Bamaze kugomera Uwiteka ngo arabahana, abatanga mu maboko y'Abamidiyani. Abamidiyani barangije barabazengereza, bamara imyaka myinshi babica, babacura bufuri na buhoro, barabakoronije. Ngo iyo babonaga Abisiraheli bamaze gutera imyaka kwa kundi bimaze gukura, ngo bazamukanaga n'amatungo yabo n'ingamiya n'ibiki, ngo bakaza bakabisiribanga, imyaka yabo bakayisiribanga, bakanyaga n'amatungo y'Abisiraheli ngo ntibabasigire na rumira. Ikintu babaga bakoze, babaga bishe ejo hazaza habo. Cyambere barazaga bagasiribanga imyaka yabo, ariko bakabatwara n'amatungo. Kandi mwibuke ko Abisiraheli baturaga Uwiteka amwe mu maturo y'imyaka, bakajya no gutambira Uwiteka ibitambo by'amatungo. Bivuze ko babaga babanyaze mu buryo bufatika bw'umubiri, ariko bakaba bananyaze ubusabane bwabo n'iki? N'Imana. Hanyuma ngo barabazengereza cyane, ngo Abisiraheli bageze aho ngaho batakambira Uwiteka, ngo aboherereze umuhanuzi, araza aravuga ngo mwihane mukure ibigirwamana muri mwe. Ngo hafi aho ngaho ngo hari umusore witwa Gideyoni. Ngo yari arimo asekura ingano, sinzi uko zari zararokotse, ngo yari arimo asekura ingano kugira ngo azihishe Abamidiyani. Murumva ko igihe bari barimo cyari igihe kitoroshye, cyari igihe cy'intambara, bari bari mu bihe bidasanzwe, bari bari mu bihe bibi, Imana batarimo bayumva hafi yabo. Ariko muri ako kanya ngo Gideyoni ngo arimo arasekura ingano, ngo yari ari munsi y'igiti cy'umwera, ngo marayika akicara hejuru, batangira kuganira nawe, ariko atazi ko ari marayika. Uwiteka aravuga ngo Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga ugirana ubutwari. Ngo Gideyoni aravuga ngo ariko wowe Uwiteka muvuga ngo yadukuye muri Egiputa, ubundi imirimo ye yakoraga iri hehe? Kuko Gideyoni ibyo byo muri Egiputa nta n'ibyo yari azi, yari yaravukiye i Kanani. Imirimo ye iri hehe ko yadutaye? Ubu ngubu bizagenda bite? Marayika aramubwira ngo we Gideyoni, genda uko izo mbaraga zawe zingana, ujye gukiza Abisiraheli amaboko y'Abamidiyani.
Uwiteka Gideyoni atangira kuzana impamvu ngo ndi umuryango uciriritse, ngo ndetse ni nanjye muhererezi, simfite n'amafaranga, mbese aba bantu nabakirisha iki? Ariko Uwiteka avuga ngo genda uko izo mbaraga zawe zigira gute zingana. Hanyuma ngo Gideyoni yarangije aravuga ngo noneho niba ari uko bimeze, reka njye kukuzanira ituro. Narangije ngaragenda ngabaga umwana w'intama, ateka n'udutsima, ngaraza ngo bari hafi y'igitare, marayika aramubwira ngo ibyo bintu bishyira ku gitare usukeho n'uwo mufa. Hanyuma ngo amaze kubisukaho ngo marayika akozaho ipfundo kuri izo nyama, ngo uzaka umuriro, ngo marayika ahita agenda. Ubwo Gideyoni aravuga ngo ndapfuye ubwo mvuganye na marayika amureba mu maso. Ngo ariko ako kanya ijwi ry'Uwiteka riramuvugisha, riramubwira ngo humura nturi bupfe. Yesu ashimwe. Aravuga ngo humura nta kintu na kimwe uri bube, genda nta rwose guma amahoro ntacyo uri bube. Gideyoni abonye ibintu bibaye ngo yubaka igicaniro akita Yehova Shalom, aravuga ngo Uwiteka niwe mahoro yacu. Ibi byari bivuze iki? Kuba Gideyoni bari mu bihe by'imibabaro, bari mu bihe by'ubukoroni, abantu barimo babagirira nabi, ariko muri icyo gihe akavuga ngo nubwo bimeze gutya, Uwiteka niwe mahoro yacu. Yesu nashimwe. Nuko Gideyoni yari amaze kuganira n'Imana, ayireba mu maso, ariko atungurwa nuko adapfuye. Aravuga kumbe Imana ni nziza bene aka kageni, nubwo nahoraga nitotoma ngo yaradutaye, ariko yo muranaganira uyireba ntupfe. Aravuga ngo Uwiteka niwe mahoro yacu. Kandi Imana yari imuzaniye amakuru y'agakiza, yari imuzaniye amakuru y'ihumure, nubwo yari arimo ayashidikanyaho, ariko Imana iramubwira ngo genda uko izo mbaraga zawe zingana, nzabana nawe, kandi ngo uzanesha Abamidiyani nk'unesha umuntu umwe. Nagira ngo mbwire ko iyo Imana ikubwiye bingana no gukora, biba bisaba ko wizera. Gideyoni yavuganye na marayika, yumva agize imbaraga, yumva agize ihumure. Hari intumwa ngo zari zirimo zijya Emawusi, ngo zirimo zigenda ziganira ku by'urupfu rwa Yesu, ngo Yesu arazibonekera zitamumenye, ngo agenda aganira nazo, ngo uriya muntu ibyahanuwe byagombaga gusohora, agapfa akazazuka. Ngo bagenda baganira nawe, ariko ngo baganiraga nawe mbere y'uko baganira ngo imitima yawe yari ibabaye, ngo yari irimo agahinda, bafite intimba, bafite ishavu n'ubwoba. Ariko ngo Yesu uko avugana nabo ngo bagenda bacya mu maso, bagenda bacya mu mutima, ngo baragenda ngo bagezeho ngo bazana umutsima ngo awumanyuye, ngo amaso yabo arahumuka, ngo Yesu aburiraho. Baravuga ngo ngo mubonye uburyo imitima yacu yari ikeye igihe twamaranye nawe. Nagira ngo nkubwire ko ikintu cyerekana ko wavuganye n'Imana, umutima wawe uracya. Umutima wawe ugacya ibyago bitashize, umutima wawe ugacya amakuba urimo atarashira, umutima wawe ugacya umuntu akiri mu bitaro, umutima w'umuntu ugacya agifite amadeni, ariko uko yavuganye n'Imana umutima we ugacya. Yesu nashimwe. Gideyoni yumva arakeye, aravuga ngo reka nubakire Uwiteka igicaniro, akita Yehova Shalom, aravuga ngo Uwiteka niwe mahoro yacu. Hano mu Befeso havuze ngo uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe. Nagira ngo mbabwire mwebwe b'iki gihe, twebwe abakristo b'iki gihe, nta yandi mahoro, amahoro dufite ni Yesu. Yesu hano muri Luka igice cya 10 umurongo wa 3 yaravuze ngo mbatumye nk'intama hagati y'amasega, aravuga ngo mugende mufite ubwenge. Haleluya. Nagira ngo mbabwire ko kuri iyi si Yesu ahadusiga, kuba uri intama iri hagati y'amasega nta kwirara, ni ukubaho mu buzima, ni ubuzima bw'ubwoba, ni ubuzima bw'imihangayiko, ni ubuzima buteye ubwoba, ubuzima uba wahushaho gato ayo masega akakwahuranya, kuko ayo masega abyuka ashaka intama, intama nayo
nta nubwo amasega abyuka yanarara agenda. Wumva ikibazo ukuntu gihari. Amasega yirwa agenda akanarara agenda. Ni ukuvuga kandi intama yo ntabwo irara igenda. Ni ukuvuga ngo ku manywa amasega yirwa ashaka intama, na nijoro amasega akirwa ashaka intama. Ibi biba bivuze iki? Mu gihe cy'umunezero Satani aba ashaka ubugingo bwawe, no mu gihe cy'umubabaro Satani aba ashaka ubugingo bwawe. Niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo umunezero n'umubabaro Yesu ukomeye ngajya bimperamo amahoro. Haleluya, Yesu ashimwe. Ariko muri ubu buzima turimo, amasega ku manywa ahari na nijoro ahari. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 14:27 Yesu yaravuze ngo mbasigiye amahoro yanjye. Ntabwo yavuze ngo mbasigiye amafaranga, ntabwo yavuze ngo mbasigiye amakampani, ntabwo yavuze ngo mbasigiye imiryango, ahubwo yaravuze ngo mbasigiye amahoro yanjye. Avuga ngo kandi ayo mahoro mbaha si nk'ay'ab'isi bagira gute batanga. Abantu yabwiraga ngo mbasigiye amahoro yanjye bari basigaye ari ibicibwa, basigaye ari bameze nk'ibicamuke. Master wabo, umuntu bari biringiye, yarapfuye, yarabambwe, anazutse ntiyaza ngo yigaragaze nk'umusitari. Bari basigaye bazwe, barimo barahigwa. Ariko ikintu yabasigiye, yaravuze ngo mbasigiye amahoro yanjye. Iyo Yesu avuze rero ngo ngusigiye amahoro yanjye, ikintu aba avuze ni uko aba akoherereje n'ingabo zo kukurinda kugira ngo ube amahoro. Niyo mpamvu Yesaya yanditse aravuga ngo ugushikamijeho umutima, haleluya, avuga ngo uzamurinda umuhe kuba amahoro masa. Nubwo tumeze nk'intama hagati y'amasega, ariko ngo iyo umutima wawe uwushikamije ku Mana, Imana y'ubwayo iraza ikakurinda. Muri ubwo burinzi ugahita ukuramo imibereho yo kubaho uri amahoro masa. Yesu nashimwe, haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo amahoro Yesu aha abantu, aravuga ngo ntago agira akagero, aravuga ngo nta nubwo arondoreka, aravuga ngo ayo mahoro niyo ahumuriza abantu bayafite, aravuga ngo n'utayata ntago yayakurwaho. Haleluya, Yesu ashimwe. Rero ndagira ngo mubwire ngo amahoro Yesu aha abantu be atandukanye. Tujya twumva ngo abantu bagiye ngo mu butumwa bw'amahoro, ni ubutumwa bw'umutekano, ntabwo ari ubutumwa bw'amahoro. Umuntu aba afite abarinzi, bafite imyitozo ikomeye, afite konti zuzuyeho amafaranga, afite inshuti agahishya, ariko akiyahura. Nubwo afite umutekano, hari ibintu bita food security, urumva, bakabyita economic freedom, umuntu kuba nyine nta kibazo afite mu buryo bw'ubukungu, ariko ibyo bintu ntago ari peace, ntago ari amahoro ya Yesu. Bino bintu wumva ngo ni amahoro, abantu barabyiyahurana, abantu bakaba bifite mu rugo bakabiburamo amahoro. Ugasanga umuntu ameze wamura, ukabona wagira ngo amerewe neza, ariko amahoro yarayabuze. Ikikwereka ko umuntu yabuze amahoro nuko hari umugabo ufite umugore mwiza n'abana beza, akajya no mu ndaya, akirwa mu bubari. Sanga umuntu n'urubyiruko, ariko ibiyobyabwenge byaramwishe. Sanga umwana yize hanze, afite impamyabushobozi z'ikirenga, ariko nta mahoro, yirwa nk'ibiyobyabwenge. Ibyo bintu ntibitanga amahoro. Ariko haleluya, Yesu niwe wenyine. Ijambo ravuze ngo Yesu niwe mahoro yacu. Ndagira ngo mbabwire ko hirya ya Yesu nta yandi mahoro. There is no other source of peace. Nta yindi soko y'amahoro wabona, ntayo uretse kwa Yesu honyine. Nawe yaravuze ngo mbasigiye amahoro yanjye. Yeremiya yaravuze ngo emera wumvire Imana, ngo maze wuzure amahoro, ngo gukiranuka kwawe kumere nk'umuraba, gutembe nk'uruzi. Ndagira ngo dusengane. Ndagira ngo tuvugane nawe, we wari uri mu gihe kitari cyo kugira amahoro. Hari ibintu biguhagaritse umutima, hari impagarara, hari ibintu rwose, ariko umuririmbyi yaravuze ngo ibihe nsenga Uwiteka, ngo nibyo bintarura mu mpagarara, ngo bikanyegereza aho Yesu ari,
ngo kugira ngo muganyire ibyo nkennye byose, aba ngo ndamwihereje rwose kuko yampamagaye ubwe, aba ngo niringiye bwa buntu bwe. Rero nagira ngo mubwire ko ibihe byo kubana na Yesu ngo bidutarura mu mpagarara. Impamvu bidutarura mu mpagarara ni uko uba wicomokoye mu isi ugahita wicomeka muri Yesu. Hanyuma iyo umaze kwicomeka muri Yesu hita uvoma amahoro muri Yesu. Haleluya. Niyo mpamvu yavuze ngo iyo ishami riri kuri Yesu rero rimuvomamo amahoro. Ugasanga umuntu ibintu bifatika ntago bifite byinshi, ariko ugasanga amahoro arayafite. Cyangwa ugasanga n'ibyo bintu arabifite ariko ntabiririramo, ntagira gute. Njya mubwire ko kuri iyi si ntabwo bajya bakora imodoka z'abakiranutsi n'iz'abanyabyaha, nta nzu z'abakiranutsi n'iz'abanyabyaha, nta myambaro, ibintu byose tuba tubisangiye, ariko ikintu kidutandukanya ni amahoro tubigiriramo. Reka mvugane nawe rero wumva ushaka amahoro. Hari umuririmbyi yavuze ngo niba ushaka amahoro ngwino wihitiremo agakiza ureke kurimbuka. Yesu niwe wenyine utanga amahoro. Amafaranga ntago ayatanga, inshuti nyinshi ntiziyatanga, promosiyo zikomeye ntiziyatanga, amazina akomeye ntago atanga amahoro, amaranka akomeye ntatanga amahoro, nta pozisiyo mu isi wagira ngo iguheshe amahoro. Amahoro yonyine ava kwa Yesu. Umuntu udafite Yesu nta mahoro afite. Reka dusengane. Nagira ngo mubwire ko niba ushaka amahoro muri urwo rugo rwawe, hamagara Yesu. Niba ushaka amahoro mu rubyaro rwawe, hamagara Yesu. Niba ushaka amahoro muri bizinesi zawe, hamagara Yesu. Niba dushaka amahoro mu gihugu cyacu, duhamagare Yesu, kuko Yesu w'amahoro yayahamagaye arayitaba. Rero ndagira ngo mvugane nawe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ndagira ngo ubwire ko nta mahoro uzigera ubona. Uzanywa inzoga ntizigushiramo imihangayiko uyisange, uzajya mu nda ariko nta mahoro uzaziboneramo. Kandi nubwo wayabuze, wowe bwira Yesu ngo Mana ndagukeneye, mpa amahoro. Witandukanye n'igisa n'ikibi cyose, kuko buri ikintu cyirukana amahoro, ikintu cyirukana amahoro muri wowe ni ibyaha. Rero ariko iyo wongeye ukihana amahoro aragaruka. Ngaho reka dusengane. Mana ndagushimiye ku bwa mwene data, ndagushimiye ku bwa mushiki wacu yarabayeho mu buzima bwo kwirwariza, yarabayeho mu buzima budafite amahoro, kandi ijambo ryaravuze ngo Yesu Kristo niwe mahoro yacu. Ndamwingingiye rero kugira ngo akwakire nk'umwami n'umukiza, kandi uhereye none ibitotsi yari yarabuze bibure. Uhereye none Mana ibintu byari bimubuje, uri Imana yishyura amadeni, uri Imana itanga imibereho, uri Imana itanga amahoro, uri Imana yubaka ibyari byarasenyutse. Ndagira ngo uyu mwanya wongere wubake ibintu byari byarasenyutse, ibintu byamusenye mu marangamutima, ibintu byamukomerekeje. Ni wewe abandi nabo bati ko tubona yo mu byago, tubona ukomeye mu maso urutare. Bamuzajya wumva bakubaza, kuki uhora wishimye, kuki